ni Rwanda nziza igihugu cyacu cyiza niyo mpamvu kandi natwe duhora tukiririmba dore ko kandi ari igihugu n'abanyamahanga bafatiraho urugero mu kuba byakugeraho ibintu byinshi mu isuku umutekano n'ibindi byose bigiye bitandukanye turi muri kapitali ya Kigali suje abantu bose bari Kigali suje n'abantu bose bari mu ntara even n'abandi bantu bose bari mu bihugu byigiye bitandukanye no musoko kandi tubabura imisa tu gusa kugira ngo tubanyize ukuntu kwezi ari kure kure koko brevit Je nta kigenda iyo kwezi kutari kwapfa ngo bosa mpembe mba numva reka reka ariko urumva nyine niyo mpamvu mba bitangije ndabizi ko bishobora gukemuka uyu munsi niyo mpamvu ubona nta kibazo mfite wakane mwiza kandi ndetse ni weekend yawe ndabyumva icyo ushaka kuvuga no kugira ngo uze kubona amafaranga gusohoka ariko wihumura ariko bashatse baduha kuwa mbere kugira ngo umuntu atazagera kuwa mbere yarashize rega ngo nagwe kwakane twajyana iki kuwa gatandatu muri nuzo muri party muri party se karimo bazaduhemba oh ariko no se agatike ahubwo wenda aho ya essence nitike nubundi none essence amafaranga yagezeho ndaza kuyaguza Jaba style niwe nabonye turi bwakire uyu munsi essence igiye kujya ku cyarindwi imodoka no kuyiparika ku mugani wa wa mugabo oyeye ntago nagiye n'amaguru ntago byashoboka reka uyu muntu agomba kumenyera moto ubuzima bwose burashoboka ahubwo wenda ikiba gitangaje n'uburyo ibyo bintu tabyakira ngiye namaze kubyakira no ngiye ni cyo kintu cyambere cyanzonga mu buzima akuzi kumenyera ufite cable wideplasa utazi rya vumbi rya Kigali exactly nazi vumbe bamwe baza bacafuza hano abacafuza ngo ni dedication kuri mama cafuza nyine ari izi ibintu byuvumba ariko nza hari meze nabi byo ngira ngo wenda abantu bari kutugendera muri no minsi baziko umuhanda umeze arabizi ariko bihangane dore ko tujye kujya mu kwezi kwa cyenda imvura izagwa kwezi kwa muri tujye kugutangira ariko tuzaba dufite ingamba nshya ariko njyewe nubundi nuko nari naravuze ko isama cyangwa iyi mpeshyi mu Rwanda nta sama tugira ngira ngo ibyo twabiganiriye iyi mpeshyi nagombaga sama tujya mu Rwanda bajya bambura nyamara ati muzabaze Blaze niba ibyo bintu bize ni hashtag yawe okay turabaza Intore Jaba Style aza kutuganirira ise mu Rwanda koko haba sama cyangwa haba impeshyi ibyo bintu tubaza muri Amerika nago ni uvumbi turi gufata barigira rika nuko saba ari kaburimbo oya ari nano ari bitaka ariko bagira icyo bitasama Amerika ni bitaka eh arahantu ari bitaka abari mutwa tuntu tujye none se Amerika ko nahabaye kera nyiri umwana rika niwe nakuri nyine ni wabaye ukiri umwana eh nese ubabashije mu hetanu yavukiye aracyahibuka niba hari ivumbi nkiri cyangwa ari hari imweto ni Kigali rero niyo mpamvu mamukiri batoya reka twikomereze na the play aka kanya tufite umutumirwa ariwe arya buriya star of the day ubwo turabivuga gute mu kinyarwanda kuri umugabo aririmba ibintu bijyanye n'umuco cyane gakondo dufite umutumirwa uririmba babibonye Rwanda nziza aririmba gakondo ni umuhanzi dufite w'umutumirwa uyu munsi reka twikomereze mu kinyarwanda urumva hari akantu dukoresha star of the day ubwo se ni umusitari w'umunsi oh no we ni umuhanzi w'umunsi we ni umusitari cyangwa cyamamare cy'umunsi ariko umusitari birakoreshwa nabyo umusitari ko nagari cy'Ikinyarwanda star nagari cy'Ikinyarwanda umusitari w'umunsi araza kutuganiriza ibintu byinshi cyamamare cy'umunsi voilà twa Jaba Style Intore turaje tuganira nawe ibintu byinshi cyane nawe uraduha ubutumwa bugufi kuri yo nimero uri kureba turaza kuganira nawe ku bintu byinshi bitandukanye ese umuziki we ndetse n'amatuwa mubona mu ndege cyane nkunda kumubona mu ndege sinzana abajya naho bava ibi byose turagenda tubiganira nuko nawe utarajya nyine ndakumva ifiri kuba wewe utarajya mu ndege oya ngiye koko cyarutema ikirere ngihora nta n'umunsi n'umwe nava mu Rwanda ngiye n'imodoka wendi ikibazo cyagirwa na Jeff wavuye wendi Kinshasa ni imodoka akagera najye n'ibirenge ako ngiye rwose reka mfite n'amafoto amafoto ari mu ndege cyane ahubwo hari indege nshika kugendamo iriya Airbus ya Rwanda ya nshyashya niyo nshika kuzagendamo nkareba uburyo biba bimeze nyine kuko ndi ngenda nzagenda ejo bundi ndashika kujya muri Seychelles uya ntabwo nakubwira umunsi uragira ngo abanzi banjye bawumenye no way nawe usora cyavuga bya bintu umuntu afite urugendo ngo arabice cyangwa wenda ugiye gushaka visa ngo ubicece mbabarira bicece yitwa Intore Jaba Style ni umwe mu bagabo bakora umuziki si gakondo gusa ahubwo afite n'umwihariko wo kuba yakora ibintu wowe wakumvuga ahita wibaza ibyo ari byo kadada mbabara umunyakire muri kakajwi kawe keza ni umuntu ukuze nushaka wigire sexy biremewe kuko this is entertainment ni entertainment ariko n'ubundi twese ko mbona twambaye kimwe ntago nago bizagenda neza ariko mu by'ukuri tumuhaye ikaze mu kiganiro the pre show turakwakiriye murakoze cyane
Makuru yanyu. Makuru ni meza. Atubwira amazina yawe apana y'ubuhanzi. Ayubuhanzi rero turayabuga meza. Ndi Intore Semanza Jean Baptiste. Jean Baptiste. Semanza Jean Baptiste. Yego ayubuhanzi. Jean Baptiste bavanyemo Jaba Star Intore. Jaba Star. Star ya yubuhanzi. Hisanzwe tu. Inyenyeri. Exactly. Umurega nawe ni inyenyeri. Ako aranabikoreye aranabikoreye navuga ko ni ibintu nyine tumaze kumenyera Jaba Star karibu cyane ahubwo tunihuta hari umuntu kare twahoze tuganira kuri social media yakubonye ngo uwo muntu ari muri America bita Kentucky atuye umugabo twarakinanaga kuri tapiruje Nibyo numupira narawo kina. Numupira maguru. Yego. Nibyo? Nibyo rwose. Ntabwo yakubeshyeye. Ntabwo yabeshye. Yitwa Olivier yavuze ati kabisa. Umupira maguru mere cyane pe. Yawuvuye amataza mu buhanzi. Nge nari nzi umupira cyane nzi ko ibyo bizaba ni impano yangiye kuko sinzi ukuntu nyine ibintu byagiye. Ni amateka menshi cyane. Ko nyine niga muri college nyemera mihigo secondaire yose nayigiye ubuntu kubera ko nari umwata ku cyayi. Twatwaraga ibikombe byinshi kandi nabaga ntari nyine rumva. Yaga nako byabagarisa kandi nyi murabizi ko ibigo by'ikigo cy'ambere cyatwaraga championnat igikombe cy'ibigo by'amashuri ni koresha nyina amigo nari ndimo hariye n'uko burya kuko kurimba ari ibintu runange nshobora kuba nakora ndibona nashobora kuba naririmba ariko we nka Jaba Star urabona nataya afite Ivan ya striking akabisa yakina ku 9 kuri 9 nakina ku 9 mupira wo shiraga imbere kada dashaka kuzirukanisha wasiri ibi bintu byo kada dutangiye kujumenya ibintu bya football cyane Jaba reka twiganire rero abantu bari guhamagara mube muretse mwohereza ubutumwa bugufi ngira ngo indirimbo ze mwamaze kuzibona Jaba kugira ngo rero ureke football byagenze gute kugira ngo ndeke football byari naje mu itoro ry'igihugu rukerereza ko ngiye nabanje mu itoro twizerane ryo kugisenye nubundi ko niho mvuka 2007 nibwo narangeze mu itoro ry'igihugu rukerereza mitanande sinanse rukira igihugu tujya mu Butaliyani tugeze mu Butaliyani tujya muri Coupe du Monde nkuko bavuga ikintu gikombe cy'isi ariko twe cy'umuco noneho twagezeyo bitameze neza tukibarwaho amateka mabi yaramaze gutambuka muri 1999 yego tugezeyo abantu batubona bakaje batubonamo indi suri tariyo twe turwana no guhindura iyo myumvire tuhasanze kugira ngo twishishema igihugu cyacu nta kindi cyabaye rero mu magambo yihusi igikombe twaragitwaye tugira amahirwe rero na excellence ahita duhamagara aradushimira tugeze Uganda twoherereza indege tugeze I Kanombe sira kwasteri zazi nubwo zari zikigira mu Rwanda zishashagirana ya kwasteri wandi mu bantu bayigiyemo mbere nyoherejwe na excellence noneho itujyana mu Kagera tumushikiriza igikombe aranatugabira abagabiriza cyane yego aduhinka buri mwese abantu bose bari bagiye twese ko twari twagiye twese buri wese yamuhaye kugeza n'ubu ngubu sizo nga ziracyari cyane rwose umunana yuracyayire inka rwose buriya yagu nawe guteza imbere mu bintu byose inka nago zijya zishira mu Rwanda koko oya aracyari muto yakiri muto nago buryo umuntu akugaba iyi inka abakoroje ubugiye ku mworozi cyangwa se umutunzi ubugomba kuye nzagumira ko urakoze kwitanga se kandi nayo ufite Nese watanga ibyo udafite? Ngiye babaye narayiriye ahubwo n'icyo kibazo. Ubu nyine barushaka koroza abandi. Ubwo nago washakaga koroza. Jaba. Ubwo rero muvuyeho hari 2019. 2007. Yego. Ni ubwo nyine mu bamuhuye na excellence yabarabakiriye anabagabiye bita bituma wowe ubona ko ari kindi kintu ugomba gukora kugira ngo Yego nicyo kintu nahise mbona ko ngomba gukorera igihugu no gukora ibintu bishobora gutanga umusanzu ku banyarwanda muri rusange kuko nabonye ari byiza kuko nayo nibwo bwa mbere nari ngiye mu ndege ni nabwo bwa mbere nari mbonye perezida niwe mu perezida wa mbere nakoze mu ntoki kuva navuka ama n'umugisha birakomeza ubisi yose maze niyo mpamvu utemba itoto kabisa yaguhaye umugisha ni ishushuranwa ibintu byose kuzikora mu dusangiza umugisha we yaduhaye no umugisha mugiye kuhererekanya ariko nibyo dusharinge burya na utanga icyadafite kadada ntago waduha inkuda afite ahubwo Jaba Star ashobora kukoroza nawe rwose ukagenda ukamera neza none ubwa bwiza bukiyongera
niko bimeze. Turabashimye nokuri. Jaba, ubwo rero cyubuye hari ibikorwa wakoze nyine ukinjiramo, navuga ko biba ari ibikorwa bitumye n'uyu munsi ugihagaze ushikamye. Urugwa ngo nyine ugiye muri studio urakoze ni bihe bintu kibuka n'ubu uvuga uti kabisa uyu muziki na winjiyemo bimeze uku wenda byari bigoye uku ariko ubungenda mbikora kandi noneho bigenda binevoliba cyane. Nkibyinjiramo ntabwo numvaga ko biragera kuri uru rwego kuko byari bigoye cyane ku nk'indirimbo ya mbere ngiye nyisora yari yira Rwanda uratengamayira yabanjeho ni indirimbo nyine yampesheje sikise ni indirimbo yanshyize mu kibuga kuko yarakunzwe cyane ku buryo nayi na nkisora yashyize 2009 buri irandirimbo urumva imaze igihe ariko kugeza ubu ngubu ntirava kuri pause ndakomeza rero tujya muri ya ndirimbo buri kugira ngo isoke twari turi muri America Washington nanone turi muri za Rwanda Day tugezeyo abaduhura n'abahanzi bahariya babona kuri turimba za bagore beza bene imana bose bwifuza kumva iyo music yacu ariko itarimo byuma bya bigezweho bagira amatsiko yo kumva ati se ninde muhanzi aho ufite igihangano gishobora kuba kicurangitse mu byuma bigezweho ariko muri injyana yacu ngo turebe uburyo dukorana atarava habura numwe mva rero mfite iyo nyota niyo ntago narinzi kuri rima yago narinzi ngo ndanabishobora mva rero nibwo nahise njya muri studio ngora irandirimbo kubwa amahirwe ibira nagafashe. Oh my god. Igitekerezo cyo kuyandika nyina amagambo niyo yandikiye avuye mu mutwe wawe. Indirimbo yose mubona ninjye yiyandikira kuko ni ibintu babindimo nta nubwo bingora cyane nta nubwo mfata n'igihe cyo kwandika indirimbo ivuga ku Rwanda kuko iyo mvuye hanga nkajya mu mahanga mva na indi inspiration urabona iyo yakurikije ko indirimbo yitwa kora ndebe ariko wazaho n'indi yitwa kwakira abashyitsi iri abashyitsi yumva iri inspiration y'abashyitsi no yaraje ihita ifata cyane kubera ko iyo ngiye kwandika manza kureba uburyo umuntu urayumva n'uburyo n'igihe arayifatira none ariko n'amagambo arimo afite iyihe message ndi kubwira abandi ubwo niyo mpamvu rero indirimbo zira zose nkora ubona iyo ziganisha ku Rwanda niyo nabazaniye Rwanda yacu nayo nishyashya nagize n'amahirwe nabonye nayo iri kwiruka cyane nibwo bwa mbere nashyira indirimbo kuri YouTube ingabona igize 2020 na mu gihe gitoya ubundi nabishyiragaho bikagenda gake ariko ubu ngubu nabonye bitangiye kwiruka cyane. Abivuga ko abanyarwanda batangiye koko no gukunda n'umuziki wabo gakondo cyane ko ariko rero nka Rwanda ugatengamaye iriya ndirimbo ahubwo nuko wenda abantu bari bataramenya ko ufite na YouTube iriya niyo ubiri muri miliyoni nka 100 oya na yari imaze kugira yari imaze kugerwaho kuko yari kuri ya ibintu z'abahagaritse Afrifame yego yari imaze kugira miliyoni 3 abashyitsi imaze kugira kuri miliyoni 1 n'igice ubwo rero bamaze kuzikora kwari n'amafaranga bampaga buri kwezi izimaze rero kuvaho bamaze kuyifunga bisaba kongera gutangira bundi bushya kugarura aba bantu rero byasabye ko nkora cano yanjye nzishyiraho urumva bisaba noneho kongera no gukora cyane kugira ngo nabazikundaga bongere bazikunde n'ubundi ariko ziri iwawe ni n'igikorwa cyiza kadada urumva abahanzi benshi indirimbo zabo zari ziri kuri Afrifame abenshi barazibuze n'uyu munsi nta na copy bafite yazo abenshi ba ebantu usanga umuntu yari uploadinze kuri channel yitwa kadada kandi wenda witwa Knowless wowe n'urugero none uwo muntu wenda nawe bikagusaba kwidownloadinga nawe ukamukubita strike mbese biragoye cyane kuko nk'indirimbo za Jaba urumva we nabana baracyazifite harabandi bazibuze cyane ariko narazibikaga cyane kuko wasanga ziri no muri data ya televiziyo irandirimo yatangiye kuyitanga dutanga udusede urumva turi abasede bazinga nagiye rero ndatakamba barayinsubiza ndagenda nongera nyisubizaho barayikora bitanyikorera na remix na Jay Polly nyakugendera mani muri uko ridashira kabisa. Yes ubona se kuririmba gakondo nko ku muntu w'umunyarwanda cyangwa se wenda kuririmba gakondo nko ku bantu b'urubyiruko nkatwe ndizera utarashaka umugore ndamufite ufite umugore nabana cyangwa urabona rwiyemeza mirimo y'abana umugore afite nabazaga na sikora meta yindi kumubona na kadada nuko kadada ni singo meta nizo zituranga kereke yabije mu katari kadada nuko ari singo kadada nuko ari singo abayumva abantu bose nyine batambaye impeta hi kadada cyumenye ko abantu dufite na fiye na bafiance ariko tutara ariko mujye muzambara basi kugira ngo tumenye itandukanire muri byiruko ubona kuririmba gakondo bifasha iki tusangize nkatwe nyine kuririmba gakondo bindi bifasha iki nk'umwana mutoya ariko nanundi hejuru imyaka 18 kuririmba gakondo cyane ikintu bimufasha nuko akomeza kwiyumva amazanda gagaciro z'umuco kuko iyo uririmba gakondo hari ibintu hari ikintu kizira mu byo ugomba gukora n'amagambo uririmba ni amagambo aba atondetse kugira ngo wumve ko harimo amagambo nyine afatika atarimo ikizira
kumuco wacu gira kirazira nubundi urumva rero iyo tugize amarege tukabona abo bana babikunze twebe dutera ishema nuko bataraba benshi ariko ni byiza cyane bitandukanye no kuri imindirimbo zigezweho kuzerana za Dunda style nyine no gukubitvaho nyine ariko izi ni indirimbo zibihe byose ntabwo indirimbo ukoze ni indirimbo wumvisha abanyarwanda ari indirimbo zo gukora uko wishakiye ahako ni nabyo da no gutekereza cyane eho muri make ubwo abantu bose bashaka kurimba injyana gakondo babanze bitonde bamenye amagambo bajye kuvuga mu bamenye injyana bajye gukoramo kuko ni ibintu bitazapfa gusaza erega n'umwimerere ni indirimbo z'umwimerere kandi indirimbo zidasaza z'umuco noneho indirimbo z'umuco kandi uzirikane ko ngo wumvise ko umuco wacu ari wa mbere ku isi yego bura no muri 2015 twazanye ikombe cy'isi cy'ubukerarugendo bushingiye ku muco ni byinshi n'amateka menshi umuco wacu ni myiza kandi uratsinda Nuvango abahanzi bose bari no mu Rwanda n'ahantu twahurira tugiye kurushanwa nganzana n'igikombe niyo yabaririmba gute rwose ni ikintu mwubwiye cyukuri yo niyo afite abafana bangana ute ariko abantu bari muri jiri hariya ibyo nkora kuri stage nibyo akora hariya afite public nibyo turirimba n'injyana biratandukanye kongi usanga mfite injyana yange ni hariye ngiye nyine y'umunyarwanda y'umwimerere ariko afrodis afrobeat urayihuriraho na abanayigira na Davido na Tanzania nayo bagiye ntabwo ushobora kubatsinda ariko barabose nge nahanganye nabo cyane kandi duhurira tunahura kenshi cyane aba Davido turahura muri festival yitwa yari festival carnaval ibiri wabo muri Nigeria urane njujyayo barantumira ubu rero mbere naragendaga singira ikintu mvuga nkabiceceka ariko ubu ngubu nafashe intego kujya mbibwira abanyarwanda kubera ko nari maze kubona abantu benshi bari kwaduka bira ariko batazi ko nabyo ari byiza bishobora no kukuzanira n'ibiceri hehe hari abantu batazi ko ibiceri biboneka muri gakondo nibyo byiza kujya dusobanura arakana uvuze keza cyane ngo iriya ndirimbo ayikoranye na nyakwigendera Jay Polly Imana imuhire uko ridashira navuga ko ni remix ego wagize utya rwose ubu mushyizemo ibitekerezo byaje gute kugira ngo be washyiramo Jay Polly ndetse we ko yarari muri Tough Gang yarari mu rap byatari ibintu bikomeye byagenze gute kugira ngo wumve wamushyira muri remix y'indirimbo imeze kuriya ikintu cyari gihari nuko Jay Polly yari inshuti yanjye cyane kandi ikomeye na nubwo rero indirimbo yonyine yanagiye dufite indi ndirimbo twembi twari tutarashyira hanze ndanayifite ya audio hari indirimbo twari dufitanye yari imaze gutsinda mu yo kurwanya ruswa n'akarengane nayo nyine ndakeka yawe byo yarangiye yarangije gutaha ruko bamaze no kuduha igihembo Jay Polly rero igitekerezo cyavuye twari twiceye ndamuganiriza nawe yarayikundaga cyane irandirimbo arambye ati indirimbo dushobora kuyisubiramo ukangundira nka rapa arambye ati ahubwo nanjye ngize amahirwe na kubona ukazi ukarapa mu kubera ko rap nje nyifata nk'umuvugo w'ikinyarwanda ngo umuvugo wacu uyu mivugo tuvuga uyu muvugo aba baraperi bose bakora bayishyize mu njyana yacu ya gakondo byaryoha cyane kurusha uko watekereza gukora muri rap y'ino zaba bagezweho kuko yanatsinda yanagira n'imbaraga nyinshi cyane ubonye ko yarapyemo neza aranakenyera biramubera indirimbo irakundwa ninagera no ku bantu benshi kuko n'urubyiruko rwahise cyane byaroshye cyane urumva rero nuko nkuko byagenze sha n'ubundi kira gihe umuntu wari ufite Jay Polly muri collab ye sha byagombaga gushya kabese hari abantu baba barije kurabonga social muri ubundi ari mu bantu bakora collab izo ndirimbo ahubwo ni nabyo urata reka duhite tunibariza Jaba Star wenda mbere yuko tunareba indirimbo ye nshya tuze tunayiganiraho ugitekereza kuba utangiye no kuvuga n'aka kantu reka ngushimire kuba utangiye kubwira abanyarwanda ko kano kantu ushobora gukora gakondo kandi ukaba wajya mu mafestival akomeye ukaba waganira nabo ba David bagifite umuco wo kuririmba ibintu byabo n'ubundi ugitekereza gukorana n'undi muhanzi hano mu Rwanda nyine uririmba zino music ziri modern kuno genda bafite cyane ahubwo abahanzi bo mu Rwanda genda nkorana n'urubyiruko cyane abana bakiri bato hari indirimbo zigera kure eshanu maze gukorana n'abana bakiri bato baje bangana babinsaba tukajya muri studio yewe na video nazo narazikoze nzazibazanira vuba ikindi ni uko abantu bahanzi b'abasiniya bari hano nabo turi gutangira kugirana imishyikirano no gukorana indirimbo za gakondo kugira ngo byaguke nka Christopher indirimbo tugiye gukorana hari nabandi bari kubinsaba indirimbo nakoranye na Rafiki nayo izasohoka mu minsi iri imbere be uko ngenda nkora umuziki wanjye ngenda nkuhereza icyerekezo nkurikije
uko uko ibihe biri kugenda no kwisigenda hindagurika abo bana se bavuze nabahe bonaga amazina yabo aramenyekana amazina yabo ntabwo aramenyekana nabana ba nabana bafite amateka menshi cyane kuko yewe nabaye umukozi ushinzwe muri demobilisation igihe cy'imyaka 11 ari nakiraga abana bavuye mu ishyamba nyine baraba babitwaje babiri mu mitwe twaje intwaro mbigisha nyine mbere ku Rwanda rwano n'ubwije ko wasangaga babijyamo baba babuhoreka bagira ute noneho nge nkifashisha ubuhanzi bwanjye bikanyuhorohera kubahindura imyumvire kuko wasangaga afite imyumvire iri hasi yo kwanga igihugu ariko ngiye bikavona noneho bakunza igihugu ndetse baniyemeje kukitangira kuko hari habavaga mu ngando cyase mu mahugurwa twabahaye bita bajya mu gisirikare kiwacu yego byiza cyane akazi gakomeye cyane ni byinshi cyane kabisa kuyamashi rwose cyane ni nabyo reka tubanze rero turebe indirimbo ye inshyashya turagaruka mu kanya tunayigaraho byimbitse ndetse tunarebe ibitekerezo by'abantu ese koko gakondo ikundwa nk'uko nyine niba ariko akoze kolabona Christopher agakora inda tubwe na Masamba na Rafiki na nyeka ko ahubwo Jaba Style agiye kuba ikindi kintu agiye kuba brand of course kabisa bije kuba ikindi kintu ntabwo bizaguma muri gakondo gusa ejo mundo azahura na Davido nawe ari presenting u Rwanda ndetse ahure nabandi benshi cyane reka twihute gatoya tugaruke duhita tunaganira nawe ku bintu byinshi mutwandike kuri iyo nimero iri kuri screen zanyu muduhe ibitekerezo ni Intore niba ukunda Intore biraza kudushimisha ndetse niba hari nibyo wifuza kumenya ku muco nyarwanda ngiye ari kuraza kunsobanurira hagati y'igisigo no muvugo ibyo byose turagiye uragenda dusobanurira yego reka Rwanda yacu komeza uteri imbere na karimbo keza cyane ka mugabo bita Jaba Style Intore navuga ko kandi ari umwe mu bagabo basokera u Rwanda mu bijyanye n'ubundi n'umuco nyarwanda cyangwa se za ndirimbo za gakondo Jaba iyi ndirimbo rero kugira ngo igitekerezo kize byagenze gute mbere na mbere urabanza dutangirire kubera ko buriya Rwanda uratengamaye niyo nge nemera cyane ubundi niyo idea ariko hano turareba Rwanda yacu byagenze gute kugira ngo idea ize ninde wakoze audio and video iyi yakozwe na Jimmy producer iyi Rwanda yacu kugira ngo ize byaturutse ku anari maze imbisi ndi gukora turunwa mu karere ka Bugesera ndi gukora indirimbo nayo nabazaniye yitwa Komera Rwanda nari mfite abana 10 ibihumbi nari mfite abana hafi bagera ku 1200 ko ngomba gukuramo 315 abo bana bose nagiyega mu mirenge yose igize akarere ka Bugesera njya kubigisha kubera ko nasanze abenshi bikundira ibintu bya birire batazi ibintu by'umuco ariko babikunda sikuva ko babyanga ahubwo bababuze ubibashira naba poem barabavuga imivugo neho ndetse n'ababyinyi ba gakondo n'ababyinyi zisanzwe ariko no bose ndagenda mbahuriza hamwe kugira ngo mbafatishe bose babikore nabanje kureka buri wese yisanzura mu bye noneho nkajya mbakurura buke shibashiduka bose bageze mu murongo muzima buri murenge ndacaguramo abana ndabatoza amaze kubatoza ubona bo ni Intore bari kubyina mba noneho kugira ngo mbasigasire namenye ibyo nje nkora ko ari giye byibagirana mita nkora indirimbo yitwa Komera Rwanda abarimo mbashyira bose barimo muraza kubibona noneho niho nahise mbona niho bose ngigero bose bamamagara ku Rwanda Rwanda yacu Rwanda iratengamaye noneho niwo guva Rwanda bakava Rwanda yacu mita nkuri indirimbo iri direct ako kanya nyita Rwanda yacu yingiye mubonye irimo ibitero nkabira wumvise ngiyo ndangurijwe cyane abenshi bumva ngiye kuvuga Rwanda Rwanda yacu komeza utere imbere nafata indangururamajwi abandi batagiye kuririmba Rwanda navuna sambwe cyane bati dore Intore y'u Rwanda kuvuna sambwe niki ni uguca umugara kada dibyo binaba yumva ari bihuha oya ariko ngiye mu ndu muco wacu kubona sambwa ruzi cyari cyo oya naba ngiye kubeshya kuma gihita umubaza kube ku ngubu niyo mwanya abantu baba dukurikiye urubyiruko cyane cyane ntabwo ibyo bintu babumva ibyo ari byo hari no wabwira guca umugara ntamenye ibyo ari byo umugara guca umugara no sobabize bitewe nuko babikora no mu buzima busanzwe guca umugara ubushize muri misuru nda habaye akantu babaza umukobwa umwe nk'inyabutongo niki nginyabutongo ni bya bindi sida kayumba nako sinzi ibindi bari bamubajije bi ni nyabutongo ntagaze icyari cyo bivuga ngo ahubwo wa muco ni tureba nabi generation ko zigenda zikurikirana rimwe na rimwe tuzana wibagirwa ahubwo Jaba navuga ko hari igisigo hari n'umuvugo
ibyo byose ni ibintu byiza mu muco wacu ariko mbere yuko wenda tunakomeza reka tubanze turebe ino ndirimbo turarebe igitero kimwe ndetse nahatangira yego noneho rero uradufasha kudutandukanyiriza icyo ari cyo hagati y'umuvugo cyangwa se igisigo yego Juno kizigenza ari kumwe na Junior Lumaga na Karimbo keza cyane eh ni igisigo yavuze karya karya yego yatubwiye ngo ni igisigo naga ari ndirimbo ratubwiye ati si ndirimbo eh Jaba style ngira ngo wayumvise twa turi kukumvisha sample none ora dufasha kugira ngo duhe ishusho yayo ese ese ko ni ndirimbo ni igisigo ni umuvugo yiri mu ndirimbo zijyanisha mu kuvuga cyangwa se mukurikana maranga mutima ya muntu uvangwa ari yaririmba yerekana kababaro kumwana nabwo gusiga nangwa se igisigo no gusingiza umuntu eh nuvanga ashora kuyita izina kuriya ariko kugira ngo yumve ko amaranga mutima yaro yamujyanye ariko igisigo ubundi no gusingiza umuntu cyangwa gusingiza igihugu cyangwa gusingiza ingoma cyangwa se gusingiza umukobwa uri hari ukamutaka ukamuvuga amasano n'amasimbi bigiye kuzana hamwe kimwe n'umuvugo umuvugo buri na ugira amategeko hari uburyo imivugo umuvugo wandika hari imikarago y'imuvugo hari n'uburyo uvuga usohora amagambo y'imuvugo bitandukanye nuko usiga eh bikaba bitandukanye rero n'indirimbo ishobora kuba indirimbo cyangwa se ikaba indirimbo ijyanisha kumaranga mutima ashaka kwerekana y'umuntu right ngira ngo wenda abantu barasobanukiwe ngiye hari ibyo numvisemo igisigo na gikoresha ntaka uwo nkunda cyangwa se igihugu yego cyangwa nibyo reka rero tunigendere tubanze yako message zo ngira ngo hi ni Olga reka tubanze turebeho gatoya none tuze tunareba none ku bikorwa byawe byejo hazaza ni Olga Nyarutarama Jaba wambaye neza cyane kabisa ndemera nka bitanu kabisa kuri iyi namba turi kumwe Olga abakobwa rero Olga niwe rwose ndamwemeye aba bari gusaba indirimbo mwiriwe neza mwambaye neza urakoze cyane mbifurije umunsi mwiza mujye mushyira ariko namazina mujye mushyiraho namazina ndabona ama message menshi ibintu abavugaho ni bimwe no kwambara neza nuko ni ibintu nk'ibyo ngibyo ariko yitwa Jaba Style Intore mwamubaza Jaba maze iminsi ndeba status zawe rero navuga ko status zawe buriya iyo umuntu azireba abonamo bya bintu biguruka Naoze mbwira kadada kare mubwira ni ngiye nkumbuye Airbus ya Rwanda ya ni bimwe mu bintu byiza dufite mu gihugu ko nkumbuye kuyigendamo nubwo ntarayigendamo ariko narayibonye namenye ko yanahageze ari n'abatazi ko yahageze rero nakubonye mu ndege bro wowe werekeza hese werekeza gahe nari ngiye mu Isiraheri Yerusalemu Yerusalemu ahantu haranditse muri bibiliya ahantu handitse muri kubutaka butagatifu benshi niko bahita niho nari ngiye ndi kumwe n'urukerereza n'intore masamba umutoza wacu twari tuyiserukiye igihugu nk'ibisanzwe ariko tugiye tujyanishije n'ubuhanzi bwacu kuko haro twagiraga twitwaririmba n'indirimbo zacu zirazo kwakira abashyitsi tukazisobanura washatse kuvuga iki ukamusobanurira ko washaka kwerekana ko uko abagusura ugomba kuza gusura Rwanda iyo muhageze tubakira uko tubashimira uko tubaririmbira uko na za Rwanda uratengamaye ukahita ubona umwanya wo gusobanura igihugu cyawe byimbitse urumva noneho rero bigatanga ni somo ryiza kubera ko iyo tuhavuye abakira rugendo baba benshi basura Rwanda urohara ni igihugu cy'amateka ni igihugu gikomeye ni igihugu gihenze ni igihugu cyubakitse ni igihugu kirinzwe ku rwego ruri hejuru kubera ko nkuko hari ahantu hose mwabonye hari ahantu hose mwabonye hari ya Yesu yapfiriye hari ya bamubambye hari Pilato yarahagaze amanura imisumari yamva Yesu yapfiriyemo ku munsi wa gatatu akazuka yanyanja yahagaritse Galilaya hose narahageze aho hose ndahaze ubwo se biraturanye cyangwa bigiye biri kuri bigiye bitandukanye mu ntuza birite Tel Aviv ni ukuvuga ngo ni umujyi wihariye ariko urimo aho hantu hose hari Yerusalemu hari ya Galilaya no mu mujyi hagati ndetse naho kwiyo nyanja nyine iri yahagaritse ngo ituze batarohama ntumwe zasinziriye nyine igihe yababwiraga ngo kwizera kwanyu kuri ko mutabashije kuba mwakora ibitangaza ngo inyanja ihagarare nahara yabatirijwe rero nanjye navuye nabatijwe kadada yavugaga ibintu nyabyo uzi ko ari byo wa mugisha noneho ushobora kuwutanga hari yabatirijwe rwose nanjye navuye iyo nahabatirijwe ansiga n'amavuta nyine y'utore ubwo rero nyine aho ngaho wimaze kubatizwa rigiye nawe imana igufa kubara ngo ukore igitangaza
nagiye ahantu bambwiye ngo uhamagara inuma ziraza. Nibambira uko mvuga ndavuga inuma zose ziraza mu biganza byanjye sinzi baribonye kuri stati mu video ndadufite nuvango iyo winjiyemo ufite kwizera gukabije cyangwa ufite kwizera muri wowe nta kindi kibujya ko nagunjira namo na pasiteri mwayo mazi urijyana wowe baguhikanza gusa ukijyana kugira ngo uribira ukazabuka na amazi atandukanye n'ayandi n'uyu n'uyu yakoze kuri we mwumva bitandukanye ntabwo ari amazi asanzwe cyangwa yanatemba asanzwe namaze wumva atandukanye nyine yabimeze nk'umunyu ukuntu cyabira bintu ngiye najyaga mbifata nk'ibihuha ahubwo ndumva ari sawa najyaga mbifata nka blag koko ibitangaza biraza inuma ziraza uragira bibona ziraza narizamagaye ngo naziraje nagiye kuzajya mu ntoki nk'umva ubwo mune zuzuye mande zajya ari nyinshi cyane weza bafite ndabarakagushayira ingurube ariko nyine kwizera nyine kuba mu mutwe w'umuntu no mu bitekerezo nawe hano ushobora kwizera mu mutwe wawe no mu igitangaza kikaba yego terwa na kari ku mutima kwa kutabwirije ubuse wabatijwe muri hedini se Jaba wabatijwe mu nabatijwe mu bakatolike mu bakatolike ubu wemere kunywa gahiye oya njewe ruko vuga ngo yego nako turagasangira ariko nagira ngo menye ese wabatirijwe hano Yesu yabatirijwe kandi buriya nyeka kwese nta dini yarafite hanini ahubwo yigeze gutubura ka divayi Jaba Star rero nagira ngo mubaze niba yararetse na gahiye buriya barokore ya rukuntu tutakemera noneho abakatolika bakakemera Jaba iyo yose ni imyumvire y'umuntu usamenya ucara kubikwemerera hano nagera hariya nkabikora ibyo se biba muri njewe bese ni njewe birimo njenyine nta wundi yego ariko we ariko we nta kibazo nge nta kibazo apu imana ishimwe yes Jaba wahoze uvuga ukuntu urubyiruko rubura ababigisha n'ababagana tugera ko wagiye hari Bugesera kuki wahisemo mu turere 30 kujya Bugesera gusa ntabwo ariho honyine ubu narimaze kuva ni Muhanga mu karere ka Muhanga naho nari mfite abana 400 kandi mvayo nshinzeyo ko ngende umuyobozi itorero nanone imena ifite ubuzima gatozi mfite uburenganzira bwo kubikora maze gushinga amatorero agera kuri 6 bigo by'amashuri nge nago nabihagaritse nagiye ibintu nzi nabyibitseho arabo nigishije mu kuzamuka kwanjye n'ubu ngubu dukinana muri bare nationale narabo nk'ari Muhanga hamaze kubayo itorero bya Muhanga imena za Muhanga ibugesera twasizeho imena za Muhanga iyo tugiye gutoza hari rero dusiga dutoje n'abatoza bazatoza abandi kugira ngo babandi twasizeyo badahagarara cyo tukajya tugenda tugiye kubareba ku buryo nk'imuhanga bafite buri wa gatandatu barakina babyaza umusaruro bakanishyuza amafaranga baraya cyane kandi icyo gihe nago ngiye ngo mare igihe kinini ni ukwezi kumwe nkora selection ngasigaho ngaho ko usangwa benshi babizi bazi no kubyina ariko barabuze umutozo ubafasha rero nanjye mu kubikora nabikora mbikunze mbikora nta yindi nyungu ngamijemo ariko nanjye ngiye nzi ko nta nyungu birabyara ahubwo nkaveyo nanjye umeze neza cyane ni byiza cyane reka rero Jaba wenda message duse naba ni nubundi ziracyahari mwiriwe neza uwo mugabo arashoboye kabisa kandi akomereza turamwemera ni wibabara inyabisindu hello ni Bianca baby Jaba Star turamwemera se ni Bianca baby ibwo nibyo yafashe amazina yose yose urumva ni sawa Jaba reka turebe noneho rero kuri plans za ufite ejo hazaza cyangwa se imbere migabo n'imigambi niko dukunze kuvuga kugira ngo twubahirize n'amasaha ibindi biganiro bikomeza n'ubundi gahunda nta kudohoka gahunda nta kudohoka ni ugukomeza gukora cyane nkakomeza nkakora ibihangano byiza nkakomeza kandi nta kuva mu murongo muri make nuvuga ngo kandi icyo nifuza cyangwa se nemera ni ugukomeza kubitera no mu bandi kubera ko abanzi bagakondo baracyari bake no kubashishikariza gukomeza kubikora cyane cyane urubyiruko nk'uko batangiye kubyumva nk'uko nk'ubu ngubu ushobora kugira mu tubari twose turi gukora nagize amahirwe yo muri gukora tuba muri ino minsi mu ibanga nkajya ngera ahantu ngasanga indirimbo nyinshi mu ziri gucurangwa ni indirimbo za gakondo ugasanga umuvuzi ukora inanga uramubonye ubundi washakaga nk'umukuru ukamubura bamaze kuba benshi ahubwo icyo mbasaba ni ugushyiramo imbaraga ku bwitange bafite ntibacike intege kuko izi festivali zose twirirwa tujyamo nta muntu bakenera mu Rwanda atari uwa gakondo ikindi rero nasaba ni ugusaba abishinzwe cyangwa se abantu bategura ibitaramo mu Rwanda nibagire initiative yo kumva ko abahanzi ba gakondo bashoboye kandi nago dutsindwa twebwirirwa nazo ngize ngo duhuriye kuri stage ngiye maze kuzana ibikombe by'ibibiri
bikomeye ubona none natangiye kubivuga nazo yageze ngo abo si duhuriye nko kuri stage nko muri Amerika wasanga ari nge cyamamara kiri mu Rwanda kubera kubera ari nge wakoze ibitangaza nyine ubu munafatwa nka Messi nka Cristiano kubera ko ni nge ufaye ubu ngo ufite igikombe cy'isi bibiri kandi ndazwi harako nasotse no mu bitabo bya byo mu Budage soka mu bitabo byo muri hari yari n'amafaranga mu Budage banyurizaga giye cy'imyaka 5 barabihagarika kuko ko twemfitanye nabo kontari giye cy'imyaka 5 icyo gitabo haraho yukoza akantu gato yabaka ku brandinga baguha amafaranga byiza cyane kabisa nisaba ariko bishobora kwenda biba biri mu ibangano niba bimenye utugiye kuyoboka gakondo wa niyo mpamvu ahubwo niyo mpamvu yatangiye no kubivuga kugira ati inyure n'abandi turacyafite urubyiruko rukizamuka ariko ruri kwitinya uyu munsi rutari gukora byakabaye bikorwa ahubwo ugasanga bibereye muri za harahiye n'ibindi byinshi cyane kandi bakabaye iserukira muco ni ikintu cyiza cyane reka dushimire Intore Jaba Star byari by'agaciro kubana nawe ariko aburya karyoshye ni gahora mwitama niko bavuga niko umunyarwanda yavuze twebwe twari the play team nandi kumwe na Kadada the boss lady nje ni Blaze the radio guy reka nshimire umuntu bita Jeff nshimire le Regis ndetse na Yvonne mabwire ngo twe turi kumwe ku munsi wejo na Ferdinand namwibagiwe na Juma yego bose uyu munsi bari batanu bose team yose reka rero mbashimire mwese namwe mwari mudukurikiye mabwire ko kandi mwadukurikira ku mbuga nkoranyambaga arizo B+ TV Rwanda hose cyangwa se mukanja kuri website ariyo www.btnrwanda.com anga muhita musangaho TV ziri live anga nago bisaba kuba wavuye muri office ushobora no kutureba uri muri office niba wikundira ikiganiro runaka mukanya rero haraza Beyond Eyes ku isaha y'isa ariko arabanza Showbiz Trends ya Showbiz Trends ku isaha isa 9:45 ndetse na nyuma araza Beyond Eyes saa 12 araza Sports Center anga rero twebwe reka tubabwire ko aradusubike ngo bless up tukumwe ku munsi wejo.